Breaking news. Amakuru atugeraho kano kanya, amakuru yizewe aravuga yuko muri iki gitondo iri Livingstone president Hichilema ndetse na madamu we Miss Hichilema bakiriye president wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ni mu ruzinduko ari kugirira mu gihugu cya Zambia, ariko uyu munsi noneho nuko aherekejwe na president wa Zambia Hichilema ndetse na madamu we batembereye mu cyanya cyahariwe ubukerarugendo. Ibiro by'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Village Urugwiro mu rurimi rw'icyongereza bati this morning in Livingstone President Hichilema and First Lady Miss Hichilema hosted President Paul Kagame a tour of Zambia's finest tourist attractions including Musi Otunya, Smoke That Thunders at Victoria Falls and Mukuni Big Five Safaris. Ngibyo bituzinduye, kanda subscribe, like, share ndetse na comment tukubwire byinshi cyane biri kubera hariya mu gihugu cya Zambia. Ese byagenze bite? Ni App Rwanda Radio TV tubahaye ikaze mu nkuru ya kakanya. Twabikomojeho mu rurimi rw'icyongereza, ariko tugendekereje mu Kinyarwanda, nuko President Paul Kagame uri mu ruzinduko muri Zambia yasuye pariki y'igihugu ya Musi Otunya ndetse n'icyanya kinyamaswa kwa zinkazi eshanu kizwi cyane nka Mukuni Big Five Safaris, byose bikaba biherereye mu murwa w'ubukerarugendo wa Livingstone. Uyu murwa turi buze kuwutembera, ndagutembereza maze Apple Rwanda Radio TV tukubwire ese Livingstone ni hehe, nuhe murwa, nibiki bidasanzwe bibayo, hanyuma turi buze no kureba ninyamaswa ikaze cyane y'inkazi cheetah, ninyamaswa izi kwiruka cyane. Foto iri kugenda ihererekanywa ku mbuga nkoranyambaga nuko President Paul Kagame ni nyakubahwa President wa Repubulika y'u Rwanda ayifashe ku mutwe, ayifite imbere ye, byose ni ku buryo burambuye. Ariko se ubundi bite by'iyi cheetah? Inyamaswa yitwa cheetah rero ni bite byayo? Cheetah ni inyamaswa ijya kumera nkaho ari ipusi nini ifite ishusho nk'iyipusi cyangwa se nk'ingwe cyangwa se njangwe nini cyane, kuko mu cyongereza bavuga ngo is a large cat native to Africa and Central Iran. Nuvuga ngo ni nkaho bavuga ko ari urupusi runini cyane rwavukiye cyangwa se rwabonetse muri Afrika ndetse no muri Iran ni yo hagati. Nimwe mu nyamaswa ku butaka ziruka cyane, zizwiho kwiruka bya nyabyo atari bya bindi byo gutebya, kuko bavuga yuko cheetah yiruka ibirometero hagati ya 80 ndetse n'ijana na 30 ku isaha. Angaha yafatiyeho ibyo birometero rwose mu isaha imwe cheetah iba ibirangije. President wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame mu gihugu cya Zambia n'uruzinduko rw'akazi, rukaba ari uruzinduko yagiriye muri iki gihugu aho yakiriwe mu mujyi wa Livingstone aho kuba mu murwa mukuru Lusaka. Kubera iki yagiye Livingstone aho kujya Lusaka? Ni ukuvuga ngo kubakurikirana ahantu hatandukanye habera ubukerarugendo bwo muri Afurika, Livingstone ni umujyi w'ikimenya bose ndetse ufite n'amateka akomeye cyane muri iki gihugu. Muri Zambia ufatwa nk'umujyi w'ubukerarugendo uherereye mu majyepfo ashyira uburengerazuba bw'iki gihugu. Hanyuma muri Zambia ufatwa nk'umujyi w'ubukerarugendo uherereye mu majyepfo ashyira uburengerazuba bw'iki gihugu muri kilometero nke cyane uvuye ku mugezi wa Zambezi ndetse n'umupaka wa Zimbabwe. Livingstone ni izina uyu mujyi ukomora ku mushakashatsi w'umwongereza David Livingstone. Uyu mugabo ari mu bagiye bavumbura ibintu byinshi ku mugabane wa Afrika, bamenyekanye cyane mu myaka y'igihumbi kimwe 1855 ubwo yavumburaga isumo riri hagati ya Zambia ndetse na Zimbabwe aryita Victoria Falls. Yanakoze kandi ubushakashatsi bwinshi cyane ku mugezi wa Zambezi, dore ko ngo yawukurikiye kuva ku isoko yawo kugera aho wiroha
mu nyanja y'Ubuhinde. Ibintu byatumye aba umunyaburayi wa mbere wahuranyije ubugari bwa Afurika y'Amajyepfo. Uyu mugi rero wabayeho mu gihumbi kimwe magana cyenda na gatanu witirirwa David Livingstone, nk'uko yawubayemo igihe kinini cyane ndetse agenda awuvumburamo ibintu bitandukanye. Kuva iki gihe rero uyu mugi watangiye gutera imbere ubutitsa bitewe ahanini cyane n'ibyiza nyaburanga bihaboneka birimo uyu mugezi wa Zambezi ndetse na pariki ndetse n'irisumo rya Victoria Falls. Victoria Falls rero naryo ni iryo sumo rya mbere rirerire muri Afurika, dore yuko rifite ubuhaname bwa metero 108 ndetse n'ubugari bwa metero 178. Ni ukuvuga ko kuva ku nkombe imwe ugera ku yindi rigereranywa n'irya Niagara muri Canada. Ishami rya Loni rishinzwe uburezi, ubumenyi ndetse n'umuco ryashyize Victoria Falls mu bintu birindwi bitangaje ku isi. Iki cyiciro kikaba kinabarizwamo piramide, ni piramide zo mu Misiri. Kubera ibi byiza nyaburanga, uyu mugi wa Livingstone buri mwaka usurwa na ba mukerarugendo babarirwa muri miliyoni 5 mu gihumbi kimwe magana cyenda na 11. Uyu mugi wagizwe umurwa mukuru wa Zambia, icyo gihe yitwaga Rhodesia y'Amajyaruguru. Nyuma y'iki cyemezo watangiye kugenda utera imbere mu buryo bukomeye cyane, ndetse ugira n'ibikorwa remezo bitabaga ahandi muri Zambia birimo Edwardian buildings, ndetse ni nawe wa mbere wavukiyemo ikinyamakuru cyandika muri Zambia. Mu gihumbi kimwe magana cyenda 35 nibwo umurwa mukuru wa Zambia wavuye ku kuba Livingstone maze wimukira i Lusaka. Uyu mugi kandi usigara ufatwa nk'umurwa mukuru w'ubukerarugendo. Ikindi wamenya rero, uyu munsi iyo ugeze i Livingstone ituwe n'abarenga gato ibihumbi 134 biganjemo abo mu bwoko bw'abatonga. Wakirwa n'inyubako ubona zikuze cyane mu gihe cyo hambere, ziganjemo izo batse mu mujyo w'imyubakire ya Abongereza. Ku muhanda aho unyura hose haba hari lodge, guest house ndetse na hoteli zo mu rwego rwo hejuru. Uretse Victoria Falls, abasura uyu mugi usanga bakururwa n'ibindi byiza nyaburanga birimo ikiyaga cya Kadiba ndetse na pariki zirimo ya Livingstone Game Park, Kafue na Hwange. Uretse ubukerarugendo bwiganje mu mugi wa Livingstone kandi usanga hanakorerwa n'indi mirimo irimo ubucuruzi bw'imbaho, uburobyi n'inganda nto zikora ibikoresho ndetse byo mu nzu n'ibiringiti. Iyo uri muri uyu mugi, ibijyanye no gushyikirana cyane cyane n'abandi ntibigorana, kuko usanga benshi cyane bazi icyongereza. Ibiryo rero byo muri uyu mugi usanga ahanini cyane bigizwe n'ifi n'umuceri, kandi buri wese akagira aho yisanga, kuko hari resitora ziciriritse ndetse n'izindi zo mu rwego rwo hejuru. Muzimaze kubaka izina muri uyu mugi harimo nk'iyitwa O Discolors Restaurant ndetse na The Funky Monkey Pub and Grid na Crocodile Cafe. Perezida Kagame rero ari mu mugi w'ubukerarugendo wa Livingstone, ni mu ruzinduko rw'akazi rw'iminsi ibiri. Inshuti bakunzi ba Apple Rwanda Radio TV, reka dusoze tubashimira cyane by'umwihariko ababona aya makuru bakayasangiza abandi muri share, ndetse abaduha ibitekerezo hasi comment, hamwe n'abantu bamaze gukanda subscribe. Nawe niba utarabikora wabikora kugira ngo utazacikwa n'ibyiza kandi bigezweho. Ibihe byiza nibyo tubifuriza.